Yes, nizere ko mumeze fresh ibintu hari amahoro cyane ma bintu hari afontere ma bintu hari umutekano cyane wa mbere mwiza cyane wa mbere w'umusirimu kuri mwese wa mbere w'amahirwe wa mbere mwiza nizere ko rwose ahuri hose hirya no hino mu Rwanda umeze fresh wari hanze y'u Rwanda nabwo umeze fresh byaba ari sawa cyane ariko nimba utanameze neza mu byiza no mu bibi tujye dushima Imana imagine ko nyine bigiye kumera neza kandi biraza gukunda of course nge meze neza nta gacurane nta nkorora meze neza ndurwembe pe ni summertime ni summertime wala mene vele ni summertime eje dose meze neza kangwa gacese no munsi nta mikoro ufite mwiriwe mwiriwe muri covid nuko twasuhuzanya bi ako nimba byaragiye hara ababyinyu be urubyiruko bavuga ati tamahoro ya Kristo arancika tamahoro ya Kristo yo muri cenzi rwose ati wapi ana kujya gusenga nyine mu bakatoliko bifurizanya amahoro ya Kristo ari giye mbere ya covid ari giye wa profitage abanyeshuri babyita abize nko mu seminari cyangwa isano mu bigo by'abapadiri bavugaga ngo nukwicara neza byajyaga muri kiriziya ukabona iruhande rwe hicaye ikiremwa wenda ushaka umukobwa cyangwa se umukobwa hari umuhungu warabyishimiraga noneho mwagiye gusenga cyangwa mwagiye mu bigo no gusenga noneho abapadiri bavuga ati muhane amahoro ya Kristo ukamugwamo kamugwamo none muri covid bibanza kuvuga tuti amahoro ya Kristo ni ukugira gutya bacese aho bivuye kuri chese ugasa nk'umuherezo cyubahiro gutya asore n'abakobwa ati amahoro ya Kristo atarimo guhobera umuntu ngo umwumve nawe rero umwumve kuri ya nkweretse eh ntago karakara nkweretse asore kabonye ubyita guhoberana na kuri ukamugwamo neza bira ni ukwinjiranamo ukamwumva akakumva inyumva nkumve inyumva nkumve kwe hari ababa icyo bita ubwumvane okay kandi baranavuga bati igikorwa cyo guhobera na buriyo aba scientific abashakashatsi wende bavuze ngo igikorwa cyo guhoberana ngo icyo gikorwa kivubura utunyangingo kivubura umusemburo wa testosterone ntumbaze uko witwa ngo utuma abantu bimvanamo cyane ndavuga ku muhungu no ku mukobwa iyo buryo ngo mukunda kuyambirana cyane kandi urumva hayambirana n'ubundi afitanye urukundo ngo hari ukuntu mwiyumvanamo cyane rero mujye mubikora kenshi mwiyibutsa nyine mujye mubikora kenshi kugira ngo urukundo rwiyongere ababyemerewe guhobera umwana muto cyane mudafite umupfana bibikirizira buriya ndayeje birumvikana okay ngayo nguko rero tuba ducamo kugira ngo tubaganirize ibintu bigende neza cyane tubazaniye amakuru menshi ari mu ikipe twa Rayon Sport imerewe nabi ari mu ikipe ya polisi imerewe nabi cyane arimo n'ikipe ya peri imeze neza cyane mbere ya byose rero mbere ko tujya aho ngaho reka mbanze ushobora kuba utakibuka karakuciyeho kambanze nkwe congratulation kubw'ubupfumu bwawe waravuze ati Gilbert Mugisha azatanga igitego azatsinda igitego cya kabiri cyandika amateka gisezerera azamu cyarabonetse aho nari nicaye navuga nti bo baravuze navuga ngo niba nzamushinja amapfumu amarozi gira utya rwose nakubwiye ngo iki uziko mpisa mbyibuka ntarwo nabyibukaga ko nabikora yaragitsinze ndavuga nti ubu bobo kabaye narakubwiye ngo barafenda giye kwandika igitego cy'amateka muri stade amahoro uvuga ngo cyakabiki zatanga intsinzi noneho ruboneka tsindi cyambere ndabitekereza navuga ngo icyakabiri kiravaye kubera gukina nabi performance mu gisha Gilbert yarageze mbi mu gice cyambere ndavuga nti bwo wenda baramukuramo igitego cyakabiri kiratsindwa nundi Rami Mamadusi yateye agapira asa nk'uka devier yashaka gutera mu izamu ntiwajya kukirenge neza mbonye Gilbert ndavuga nti ubwo nyine bobo yari janditse nawe ubwo baravuganye tayari kabisa ariko se aho uzi ko wagira ngo narapfumaguje abantu uraragura noneho ntiyatsinze n'icyambere kuragura kwawe dore hantu gushingiye ntabwo urambwira ibintu by'ibyizere ngo uvuge nk'imana urabivuga ariko bikaba biri aho ngaho ubona ari ibintu nyine bidafatika fayinali bikaba cyane nk'iyo turi kogeza amaci hano ati jido sikira ni igitego kikaba kirabaye none ejo bundi ibyo watangaje byarabaye ariko nanjye aribyo natangaje biraba navuze ko mashami visine agitoma navuze ni otomatika arazavamo ahubwo azavamo ati atsinzwe rinda retu byabaye ubwo twihereye muri Murera imerewe nabi mu by'ukuri aho se ukweri haze kuma mwaciye igikuba ubu Murera imerewe nabi ntabwo iratsindwa muri shampiyona
yego aranganyije ntago ari uburyo bwo kunenga akeje yaranganyije sibyo munzani bisanzwe wawe Rayon Sports ntago imerewe nabe itese erega uko imerewe nabe ntago byagukwiye kuba byacikishije igikuba abantu bose kakantu kabaye kabanyamakuru ko kwimwe interview n'abafana nabonye bagakuririza murango berekaga Jean Fidel ramwereka iki Jean Fidel ramwereka iki ko muvuga ibintu ikipe kubitaratsinda ntarani ratsindwa kandi ibintu bisanzwe niba ikipe ya Rayon Sports tuzi ko yigeze gupangurura amanota 13 ibyo byihoreye sibyo ku bwande kubwa mutangazaje bavuga ngo niuzana inazi sibyo none hagezemo ngahe wena tuvuge ngo apeli zatsinda ikindi banza tugeranije nuko turi kwibona azabarane sibyo ubwo amanota ni yabateri nkeke kuko bari kuri refera na IPR n'ubundi umujinya wabariyogaye wazamutsaho apeli yabikoreye kuko bakenye kwa gatanu kwa gatandatu baje bavuga bati apeli nitsindwa kimwe apeli nitsinda ikomveka baravuga bati none n'urwego turiho n'ikipe apeli kawa rukwimeze turanywera he Rayon Sports reaksira zamuka mu bakunzi bayo ariko mwijya kuri pressure ikipe nakiraba cyane umva ko na Rayon Sports abafana bari bameze imbere ya match asigaye match 28 muri champion imaze gukina ebyiri kare nekuzuka muri bari muri azamu yacu match yatis yepiar eh kuri match ya epiar urumva azamu yawe irabatenga ayumvise ndabumva azamu yawe anyuma apeli nabo barabasubizaga ngo amagaju ari abamagaju nabo urumva mu byukuri hari nabantu nabonye barabirakariyemo duhere kuri icyo ngicyo apeli amini Rayon Sports igeze gutya rwose muri Kigali pere iragaraguwe itsinda igitego mu by'ukuri kimwe barayishyura itsinda ikindi barakishyura amagaju yari ari determine kuri uriya munsi ngiye navuganye na Paul nyuma president amagaju arambwira ati ndababaye cyane abajwe n'iki ntabwo bibuka igitego bahushije Rayon Sports abacenze bagacenga n'umuzamu ndababaye cyane yari atatu arancitse ni umuntu wari committed yo gushaka amanota atatu buriya nicyo kintu nemerera iki amagaju se oya amagaju kuba nyine yarakinye biriya na Rayon Sports igakina biriya icya mbere Rayon Sports harimo abakinnyi benshi bashyashya sinzi niyo abantu batayibona Rayon Sports mu izamu ni mushya muri defense ya babiri muri axe ndavuga harimo mushya n'umenyereye Nemabre na Nyigi impande hariho mbarenga mushya wenda Hakimu we ni muzima none ko ka video ka video ko mbona ari sawa cyane okay ubwo ku mpande hariho umwe mushya n'uruda utari mushya hagati mu kibuga harimo abashyashya imbere mu busatirizi nabyo ugasanga nuko nguko harimo bazizi bashyashya Rayon Sports muragira ngo iti ba mwana ubuzuri ngubye ese apeli murebe akakangeza ariko APR yatangiye gute apeli amarushanwa akinye leta akinye apeli agiye muri sekafa apeli agize gute mwe mwikwe kompara n'ikipe yabonye imikino myinshi rero Rayon Sports ikintu isabwa irasabwa duhere ku mutoza Robertinho. Robertinho. Uko yari yapanze ikipe ko wenda asimbuje Bagayogo uko kutagaragara muri 18 kwa Haruna byo byose tubiganireho. Kutagaragara ku muri 18 kwa Haruna nge ntacyo nabitangaza uko mu mikino yabanje Haruna niyo nzima yagiye akina abonye ko ntakisha afasha Real Roma ntagiharafasha. Ubwo rero kuba atarahisemo kumushyira muri 18 na mbere yuko yabugaragayemo ntacyo yafashije aho ndumva ari kiriya amakuru hari rero zandani z'imihanda Haruna niyo nzima yarabizi ko ntago navuga ntayatohoje neza Haruna niyo nzima agira ati yarumvikana na Rayon Sports imwemerera amafara
mwemere amafaranga imuha gasheke katazigamiye hano niyo nzima yikojeje kuri banki kujya kuka kurayo kuyakura ukadepoza urumva sheke urayidepoza banki ikazashyiraho amafara uramaza kakoreza aka message ukakubwira ngo turayibonye kutwohereje kuduhaye sheke tuzagushyiriraho ibiceri mu minsi n'umwe ibiri baba yaguterekeyeho Haruna amubwiye ati wenda tuvuge n'urugero tariki 12 amafaranga azaba yageze 12 aradepoza agasheke avuga ati kuri 10 wenda bazayamo kuri 14 ntaribi azaba yagezeho neza Haruna rero kuri banki bazamuhamagare ati watwita basa ati ndaza rwose nta kibazo baramufata baramufata ati umunyabyaha w'igisambo uzana sheke itazigamiye ute gute arumva noneho baba baramubwiye bati icyiza gihari isheke wayikuye hehe hari igikashe nkuruza cy'umutuku ubundi bagomba gutera ariko ntabwo bajya bagitera kuri ntuza za asosiyasiyo urabizi ko Rayon Sports ari asosiyasiyo ari nk'umuntu ku giti cye bamuha iriya sheke babafunga uri kubyumva noneho Haruna aravuga abantu iyo ntaho batabura bise cyane muri banki nibo basa umuntu aravuga ati iyi ni Rayon ati urumva Haruna nta kibazo babifitemo mu by'ukuri ni Rayon yamusikaminze mumureke Haruna akaba arigendeye niyo frustration mu mutwe aba umukinnyi ukomeye kapiteni w'ikipe y'igihugu aba arigendeye abararokotse aravuga ati ubwo ruzaca imana nzihanganira Haruna rero kugira ngo uzamubwire uburyo ki yagaragara muri 18 mu by'ukuri ibyo mwumvikanye gukora mubeshye byari bimugiye kumuviramo n'ingaruka kumubeshya ni kimwe ugashaka no kumucisha umutwe n'ubwo buryo ugashaka no kumucisha umutwe umuhereza sheke itazigamiye ubwo ndagaya cyane Adriani munyamafaranga wa Rayon Sports byaba ari ibintu bibi NB ni amakuru y'imihanda nk'ayo imihanda ahagazeho ijana ku ijana ntiyavamo inkuru ni ibivugwa imihanda tagira umuntu uvuga ngo bobo ngo yavuze ngo yashatse guteranya ngo urwego rwa sport n'umukinnyi wayo excuse moi ni amakuru y'imihanda bobo arayikura ntabwo yashobora kuyivuga ntabwo nayibeshyera pe noneho ndavuga ok kumbe noneho ayayo noneho nyazi urabona ko niteretse noneho neza itereke undi wasusumiraga ubu navugaga ibintu ntari susiri neza noneho iyo usiri rero ikumbuye noneho ngiye kuvuga ni 600,000 namenye urabizi Adrien urabizi president wa Lyon Sport urabizi bivuga igishaka kibi ibi bintu byo gusikaminga byo kwemerera amafaranga abantu adahari mu bireke amubona Rukundo Abdurahman Paple umurundi wavuye mu magaju ndabizi neza ko amagaju atarishyurwa amafaranga ya Rukundo munyomoza nyereka sheke mwishyuriyeho nakubwira n'abandi mureke gusikaminga mureke tujya tuvuga ngo Rayon Sports iyobowe neza ngo administration ngo ibikino guhemba ndabizi ko ntabwo murenze azirindwi byo ndabizi bahemba ku itariki 6/7 z'ukwezi gukurikira gutangura yego uri kubyumva neza byo ndabizi SG mureke ibintu byo kugira byo gusikaminga mureke ibintu byo kubeshya abareyo iyo kipe imeze gutyo umukinnyi bemereye amafaranga urabizi ko wenda nimba arimo rekiritoma hariyo amagaje agomba gutwara hari nayo papure agomba gutwara ese umukinnyi we motivasiyo yo gukina mu by'ukuri bareyo namwe ko twirenganya uwo mukinnyi we motivasiyo yo gukina azayikurahe muherekeza ntiyishyuwe amagaju ki ntiyishyuwe papure
bose amafaranga ahabwa ashigwa kuri konti ya magaju wa magaju agahemba umukinyi peuple nibyo ndabizi ko bitaraba ntese barashaka gukama iyo batita hanyuma iyo bataragira iyo batahirira ubundi kuvugana na SG direct cyangwa Adrien uwo mukinyi oya no ntuzamuzanamo na president Jean Fidel ne wamuzana umuntu ntazanamo hano n'ingabo na Adrien arabonaje hanyuma se perezida uwo mukinyi yabona umusaruro ate uramubaza iki ubundi uwo mukinyi aba rayo ndagira ngo twumvikane naho umusaruro mu buri kuva umuntu uramubeshye abaye frustré mu mutwe umuntu wenda uramube uramubwiye perezida nawe ari kumubwira ati cyangwa baraye guhaya yego cyangwa aratugambaniye ni benshi batarishye Rwanda bazi abone abo mvuze fite operasiyo ya Robertinho yindi umuzungu se webyihorera yishyire hanze n'ese uba bateguze iki njyewe ndi kugira ngo iyo irukwayo kuko irimo n'umunyamakuru ukomeye cyane hano mu Rwanda muvuge ndayifite ndayibikiye nagira ngo mbahe integuza kugira ngo ibintu murimo by'ubusikamo byo kubeshya abakinnyi mubasaba umusaruro mubakamamo ayo badafite mu bireke pe ibyo bivuze nitonze mbabaye nk'umureyo sibyo utakwifuriza inama uyifuriza iki uyifuriza iki uyifuriza ibyiza pe kuko iri kugaragurika nanye mbabaye na uragaragurika nanye mbangaragurika mu mutima mashira buri ya peri iri gutsinda kuriya wowe udatsinda nge ntatsinda nanye babindya pe ubabara barumva nshenguwe n'umutima n'agahinda ufite ubabara banumva mbifitiye ubushobozi nabirukana ntago rero barakaye bubu yiteretse yarakaye warakaye numva nta bushobozi mfite ariko n'uwo abashyizeho yaragiye namwe mwagenda kuvuza ijambo rikomeye uwabashyizeho yaragiye namwe mwagenda mwibeshya bariyo cyangwa ahubwo ni umwanya mwiza wo guhita bakomera kuko uwabayoboraga yaragiye basigana ikibu mukuri Rayon Sport iyo chip imeze gutyo eje wayicakamo umusaruro gute Rayon Sport mukuri ibyo uvuze mu cyano byo bavugaga bati no gushaka gukama inka utahiriye reba nawe inka ugashaka kuyikuramo amata y'umurengero guha abana uri gutuma ntamazi ibona imbwa kugira ngo nijoro umujura naza umoke utonome bumva umurindo nta gufuka wari hanye nta kinono gabanya uburakari twivugire kankwe nkubwire tanye gukoresha terime zikomeye kuri Rayon Sport kagiye nkubwire Rayon Sport namushaka gukomera nari natangiye mvuga ngo nta gikuba cyacitse ngo kunganya ariko mu biberekeje ntabwo uzasaba papa play umusaruro iwaye Burundi bazi yuko asinyiye ikipe ikomeye nta kintu yabahaye kandi bavuga bati mu Rwanda wagiye muri apeke muri Rayon i Burundi bahita bavuze imunda yakize niba ushaka kugira ngo ubonereze ifite papa play muhembe niba ushaka kugira ngo fundi wasoka icyo wamuzana kigerweho mu buryo bwo mu kibuga no mu buryo bwo kukanwa abagenzi be no kwagira inama mwishyure ariko akantu wakoze koko kumusembura nk'ibyo Bobo bavuze adahagazeho niba byabayeho ngenge amagarara kuri Jean Fidel buriye bite n'ibintu bibera muri Rayon Sport kenshi n'ibijye no hanze nibampakanye bazane sheke bitewe n'ibintu Rayon Sport nako barabizi si ibintu bihari ariko n'ibintu bihari ibyo ngibyo nta n'ubu wabitindaho none se umbaringa atangaje ngo ntuze ninde muhagire atangaje ngo iki ibiganiro byabayeho ariko babura icyo kumva faranga babara yabura urumva kwizeza abantu ibitangaza bo Rayon irabigira murabindenganya icyo kirakigira ariko Rayon Sport ibanze irebe ngo ushaka kuba mwiza ahitamo icyiza wowe byambwira bya bindi by'abanyarwanda bavuga urubyiruko basezeranya kuki ushaka kurya neza ukene urifuza pa play nk'umukinnyi mwiza ushaka kurya ifiriti ufite ubushobozi bw'imvange ntimukamere nk'abagashize niba Rayon Sport murabura abakene
abanyarwanda bavuga ngo ntukamere nk'abagashize kandi iwe mu rugo ubukene bw'umuntu ubeho nk'abakene birahagije iyakire irahagije niba uvuga ngo papa rinda mushaka ukaba nta bushobozi mwihorere aho kugira ngo umwizeze bitangaza aze umuteranye n'umuteranye n'abafana je ndababaye kuko ngo papa play abafana batangiye kuvuga bati ah iki gihe cyatsinze bitego 12 na assist 8 cyagenze gite ko kitarabona 10 none nagira mberurije Rayon Sports izahita ikina na Gasogi ubwisizemo ikirarane cya APR nagira ngo nkubwire ko Rayon Sports ifite kugera kuri game ya gatanu dafite amanota 5 waya Gasogi nako kubatsinze match byizi gukenya ntago cyo kiyo ubushobozi rega Rayon Sports n'ikipe Yeah, Rayon Sports n'ikipe nini none abakinyi ba Rayon bararakaye barakazwa n'iki reka nkwereke nanone wende usibye uretse ko umwe umwiryane uri muri reka nkubwire umwiryane ugomba kuba ufite uri mutima ku kazi reka nkwereke reka nkwereke umwiryane ukuntu umeze harimo urwikekwa hagati y'ubuyobozi n'ikipe hakabamo urwikekwa hagati y'ikipe n'abafana ikipe ravuga abakinyi abakinyi yego hakabamo noneho byitangazamakuru byo kambireke ejo bundi match irangiye nari ngiye gufata exclusive interview nabayida nabakarikeza n'abantu bose nabastash nageze mu kibuga mbere tubyo ikipe ya Rayon Sports irimo bari kwipanga ngo bajye gukora umurongo bakoma amashyi niho ngiye kukubwira noneho aho umwiryane urwikekwa ruri hagati y'ikipe n'abafana abakinyi Kevin ari kubapanga ati muze dukomere amashyi abafana umufana wa mbere uri hakurya abazamuye musumba zose ngiye kukubwira nk'umuntu wari uri mu kibuga ngiye nari muri media zone wamanutse wagiye hasi niyo yababwira ishaga ati ntitubakeneye Kevin ya mbere umuhamye urumva ati mu ntabwo twakeneye ikintu Kevin yakoze yaravuze narabyumviye n'amatwi yanjye ati bari kwirukanye ntibadushaka tugende gutyo Kevin abizi n'inshuti yanjye sinamubeshyera ati bari twirukanye ntibadushaka baragenda tugendera tugeze mu bafana bati nta makuru tubaha tubugende mwanarize ibyo mwabonye bati mubaze aha abanyamakuru numvise bashyira amatwi mu majwi y'antabiri nta mutoza dufite batabakinnyi bacu ni amasurubu iyo kipe idafite amafaranga abakinnyi batari gutsinda abafana barakaye iyo kipe ifite amatora mu kwa cumi irabahita iyo ni Rayon Sports reka mbanze nk'iri yaringe yagiye sinyasesengura nk'abafana cyangwa se na bamwe mu banyamakuru bafana Rayon Sports banyirangiye ubijyo kambivuge gutyo Rayon Sports ngo Bob nta kintu kibi yavuga kuri Rayon Sports ni hagira umuntu uvuga ko Rayon Sports nta mutoza ifite wabanza ajye ku ruhande ko sinzo mushaka kuko aza 99% ku ijana baro bose bavuga ko Robertinho ari ubu na wundi babonaga ari cyo nabwiye ya Rayon nawe nkubwira mvuga ni aba Rayon bakunda inkovu z'imiringo uwanyuza akitwara neza niba mu myaka 100 kiriho bamuzana ruko bikomenze kwisheta kuri ya Miss Cedric Biranga Musa Kamara bamuzanye nyuma y'igihe yigeze kwanyura ku bwa Masoud Djuma twaranira n'abigikombe agaruka ruwa nta kigenda avuye bamako ba Youssef Rabbe bagarutse araba nta kigenda Rayon Sports umukinyi cyangwa umuntu wese wahanyuza akagira ibihe byiza ntago ajye ava mu mitwe y'abariyo babashaka no kumugarura ariko Robertinho abafana batangiye kuvuga ngo nta mutoza urimo ndabibutsa nk'ibyo umuyobozi wa APR yavuze abwira ejo bundi abanyamakuru avuga ati nimukanarize nk'abanyamihanda nta mutoza wa demo amezi abiri ntabwo uwo mutoza bawo nimutangira gukritika ariko muvuga ngo yirukanwe umutoza uruka mu mezi abiri wakoze iki rero n'aba Rayon Sports mushaki ibaza ahandi biranumvikana ariko Robertinho niba insinzwe yanze sinzi nyuma ya Robertinho umutoza mwavugana ko mbavuze Robertinho izina Robertinho aba bafana aba bakunzi bamuserebe ngo araje wandi waciye Petrovic yego muzehe abantu bose bavuze Robertinho abantu bose bavuze bati Rayon Sports ni matsinda cyane yikiza Rayon Sports bavuga bati iratwaye igikombe kimwe uyu iyi sezo ubutaje mu matsinda y'amarushanwa nyafurika
ariko reka twemere ko biri kwanga mu mikino ya mbere bigenda n'ibyo bibazo byose igisubizo bafana ntago ari kwigumura ngo mwereke abakinnyi ko mutabashaka kuko Rayon Sports mwa kwigumuriza gumo ntago ihita isenyuka sibyo kandi aba bafana nibo babandi bajya bavuga bati reka twumvishe APR yego katuyemeze ko turi benshi patience rero ni kimwe mugomba kwihangana ntarirarenga nkuko bo batangiye avuga negativite z'abayobozi ba Rayon Sports uvuga uti bizeza abakinnyi bitangaza hari abatishyurwa harabohereza amasheka atazigamiye ni ibivugwa ariko namwe bafana abantu bajya bavuga ngo ntukabone ngo nta wiyima umwima hafi mwiterwa ngo namwe mwitere niba Rayon Sports itameze neza bafana APR mukebare wo mugendera mukamubona imeze neza mu ikostare musubire muze ku kibuga mukomera amashye abakinnyi mahereze kuraje kuko ntago byarambiranye ngo muvuge ati kuraje twaraze bayo tumaze kunanirwa n'imikino ibiri nimuze ku kibuga no bakinnyi mubahereze kuraje ikindi abayobozi ba Rayon Sports kananye mbagarukeho noze mvuga nti yishaka kuba mwiza ugura ibyiza iyo kandi uri umukene wemera urwego rwawe urakora cyane kugira ngo uvemo ariko nanone nago ujya kwisumbukuruza kuko iyo kwisumbukuruza wikanga wibye icyo Rayon Sports gukora amaginganga nakite nko kwibye niba ushaka kuba ikipe ikomeye egeranye abaterankunga baguha amafaranga wikwizeza ibitangaza cyangwa se Rayon Sports kuko nayo afite amafaranga sinzi kuko abaterankunga ufite n'ubwatsi mbese ayo mubona muyashyira hehe muyagura amazi agahita ashira mbwira ibindi se ntibigize Rayon Sports amafaranga yakira kuko imikino yarayakiriye mukuru wa imikino ya shampiyona yarayakiriye ntabwo irasohoka umuterankunga mukuru wa shampiyona amini wa Rayon Sports Nisko. Ubuse nuturegeya za Kanari. Ubuse Adrien uragira company y'ubwikorezi bw'abantu n'ibindi. Mvuge se bije mu mugezeho muri mvuga umwaka mugezeho muri BGS aho mugeze. Oya. Eje. Rayon Sports igomba kuba 2024. Na kane. Asubwo byo nkandeke kwimena inda. Wayimenye se wayimenye ishaka ikikaba. Bwira abantu Rayon Sports ibyo bafite agahinda ku mutima ko kuvuga Rayon Sports ibitagenda narumva nta bivuga pe ariko bivuge ushaka gukina indwara irata ariko biba bibabaje kugumya kunyegeza no guhisha ibyo bintu rero birababaje iyo byagiye kumugaragara abanyirwa navuga ngo iwe ryagaragaye niba rikisha isuka Adrien birababaje birababaje pe haze gutunga intoki Adrien wenyine Adrien niwe nyine amafaranga ararengana amafaranga se niwe yakira ubundi kambwire navuga ngo umwe ruturutse bukuruzi tukwamo nkuru yewe nakubwiye ngo buratse gato nabwiye ngo nibijya bipfa ku makipe ntimukarebe insina ngufi ngarizo mwifatira keri bukuru kuri aperi navuze nti ntabwo bizongera gupfa ngo ugiye ngo mvuge ngo bande bari bara bose babwe ibiraka umuyobozi ufite umuyobozi kuko umuyobozi iyo habaye byiza tugitira umuyobozi kuki bibi mutinye mukavuga ngo tubishyire kuri uyu tubishyire kuri wari wahembwa umushahara ukiza wenda ukaguhemba 25 ukagera ku ya mbere warashize ibyo bibaho ugahita ukabona mu ntangiriro z'ukwezi mu mpera z'ukwezi ukuntu nibwo yamaze kuvuga ati narahembwe ugatangira n'ukwezi ubukene bibaho ubwo icyo ukora bitujya mu madede tayari icyo mvuze muri Rayon Sports wacyumvise rero uragira uti yariye nabi no ari ukuntu ubwira umukoresha ukamubwira ati umpaye nabi kwezi gutaha nta kibazo kwezi gutaha nayo yanshyirireho nkorere bwerere ntakundi nkorere cyangwa ushyiriho n'amezi abiri nta kibazo njyewe nzaza nitaba karama ariko ubwo iyo yagushyiriyeho usabwa kugakora neza kuko iyo wibeshye gatatu avuga ngo atabikora se siyo yafashe saba rero Rayon Sports tuyivemo tugende uwumva yumvise ibyo umwuka abwire ibyo Boba abwira abafana nimwumve neza ijambo Boba abwira abafana gusa bafana mwicika ku kibuga nabinginze kandi mwigaragaza umujinya muri Andranzuzi sibyo nta kipe itagira ibihe byiza nta kipe itagira ibihe uri ikipe mumbabarire bafana ba Rayon Sports Rayon Sports urabizi ko match izakurikiraho ari yari APR yari supposed ko APR
ni match wacuza byibura miliyoni 150 wayicuruje neza mu mahoro urumva ugafata ibintu twakwita byawo ukanganya match byiri Rayon Sports ako wenda tureke nk'abanya nkaze nk'umvishe rero time nk'umugabo yabwiye cy'abafana sinayumvise wasuringa wajya mukabubwira iki kwita ba telefone ni nkuko nyamazara umufana uzava hagaturumbuka akamutuka akagutuka akakubwira atarukuraga ari byiza abafana abafana uzatukana azamufunga uzi cyo urwanda rugira itegeko ryo guhana uwasebereje aho ni mu ruhame gutukanira mu ruhame bwo bagukurikirana gukurikirana gusa urumva natwe mutaba kuduha akazi umugabo koko abari kubwira iki abafana kuri Rayon Time nabasiri nta ruhari ngo wenda ngo barajye bumvikanye babamwaraguritse nyine nuretse ngo bakurikire ukumwara ko ni ukumwaragurika bakuri icyo bavuga ariko nabo si biraterwa na ekipe ariko bafana nababwiye bibatera ngo mwitere mufatanyirize hamwe muze ku kibuga mubatere ngo mu bitugu noneho byange nta kumutagize ariko mwigaragaza umujinya murandu ranzuzi ejo bundi mwagaragaje umujinya mubi kandi biriya bintu yego nabafana hari igihe rero umufana uvuga uti ntago ntacyo wakora ariko bafana namwe kwanga kuvugisha itangazamakuru yego murababaye nibyo kumesha ni ngamwe abafana ntari abafana ntari bireka nange mwibarize mwabafana twe turapfiki aha anta ko yagiye muri aperi we murapfiki atari umukinyi yabaguriye aho ngo ni igisambo anta no mureyo wagiye kwishakira umugati muri aperi byo ntawe utabizi muramubaza iki harona abonye avuga ati abafana barakanye ngatara ngo anta aracyarya inkweto ngo umwerezi yange nayo inyunguti oya reka ibyo bintu bya beef we nabareyo baba bikimwe nibariza bariyo anta muramushinje iki nta kibariza kugwa muri reyo yagiye kwishakira umugati muri aperi ibyo ni uburenganzira bagiye nkuko Sarupongo Sarupongo baseka cyane avuga ati abari mumeze nk'aba mugira Sarupongo nabonaga ejo bundi avuga ati reka nkomere amashya bareyo ati reka nyahereza abafana nabonye abakinyi bayimanye sinzi uko yabivuze cyane urumva iperi rishimye tujye kuyijyamo mu kanya twari turi kuvuga ibintu bibi twabanjije kuyifite agahinda turajya twikuza yimeze neza ariko yimeze neza kwa kweli abareyo mwikwitera umugani wa namwe mwikwitera umugani wa Egypt ariko ubuyobozi namwe nta mwataka asundi Rayon Sports hano ifite ikibazo nyamukuru bobo wowe nihe nihe si imbere n'imbere kubona inyuma nyingi kwabisa yatanze stability nyingi nayo mabre nta kibazo pe mabre yari akiteyemo karubona ari no mu mukino Hergos yagitemo rwose bona ari tayari ariko kugamahirwe make kipira bishyura batsinda cyaka minota igoye bakishyurwa ku minota wanyu mape bayitona ubushitsinde bapfusha ubusa rwose igitego cya Bagayogo kiba gipfuye ubusa aya mafaranga Bagayogo nyuma yawe yarambwiye ati bro ndababaye pe oya aba ngo aba abarango ati ifara mpombye hanga bavuze ngo Bagayogo n'abacuti buragira bapampe babe ni wabo sinzi ibyo yakorana mu Rwanda babaje no kumukigikira bazati Bagayogo nabashutse babatesheje gisimenti ya nimugoroba yo mwijuru ryo kwa gatanu babamezemo neza koko Bagayogo yaragiye kwibonera akanyenyeri abareyo uzi ko darabana beza buri abana bari barese bakoraga mu kuvuga ati tugiye kuyamwigishaka iki arwa rumbwi ari umupapa w'inyamirambo yarangiye ati bo ngiye bacirangire ngwino nya wenda ngiye sinajya gutonda ntabwo wayarya ngino tyanjye y'icumi tugenda uyimumpe uyimupfumbatishe yabiranze nyine ana yara papaji abiranze Rayon Sports nayo yombi muri rusange bose barabara gusa nta mvuri gahita okay anyway tureke ibintu by'imiti namwe bayobozi buri muntu wese uko ufite icyo yakora mu ikipe Rayon Sports kugira ngo bene zita nziza yagikora yo ikipe y'abanyarwanda burya ni ubukombe turabakunzi bayo burya ni ubuko mu bibi no mu byiza burya no mu bibi n'uzambona nta bumufana ntabwo umufana mu bibi no mu byiza ikipe mu bibi irimo ubusikama ikipe ya Liverpool uragatsindwa ifite logo uragatsindwa you never okay atseme yavuga ngo you will never okay none aho niyo waburiye mu mwungu cyo mu mwungu ntituzatumugenda wenyine ibintu biri mu busikama tuzaba turi behind yawe ariko Rayon Sports nyine
Il y a police il y a autre quoi super coupé quoi. Mais Constantine là bon. Nous quoi police a tiens. Niyo chipe ya yomnga arabo. Mbonye ichigadi. Itazumu pire. Qui est horrible. Itazumu pire. Obusa il y a pyramide a tiens lié. Appel bitanda tu hari. Ichigadi a tiens qui est gité. Il est quoi chinanda. Non. Mais ça peut être a tiens la police. Kuri super coupe. Constantine z'umupira ariko yomenye ita umenye. Majami Vincent icyaba cyaba kitaba. Eka nabikubwiye mbere ntani. Inshuti ya boss nta kintu. Ni inshuti ya Scovia. Inshuti ya boss ni inshuti yange personnel. Ni personnel manyine. Ariko Majami ejo. Arambeshye pe. Akose Majami. Majami warumwiteze ibintu bya danger. Je ne sais pas si vous avez un problème. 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 Vous avez Tu me dis que tu as un petit peu de temps. Non, mais c'est ça, je vois police. Non, je vois champion. Alors, je vois que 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 je Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Iminota 10 abantu bose baravuga gata po ibyo rero apeli yakoze tujye kwisubiramo kuko nibi kipi kwataka neje gata ejo anerije yatsinze yite gunota myiza abantu bose baravuga ati icya kuva icyambere kibaye icya kabiri no kwizana hari ukuntu bane igitego kimwe kiba nk'insinzi icya kabiri kikaza ari nko kwizana ariko umuhungu ngiye mvuga ko atari merite gukira mu kipi apolisi akuye kujya muri zantwe tourist taichi yicejo gitego babatsinze aragira icengereza imbere zamu ikipe yose guhera kuri Isa Yakubu umudefenseur karakaje nabacimeze karakaje makamadrede kavuye muri police eh muri rwamagana koze kataraga arane karahuze pe muri rwamagana umuganda karahuze ariko apo
urumva je byihoreze buretse gatoyo abantu bose ubona bashaka igitego ikipe yajyaga imbere y'izamu n'umudefensor wose atekereza igitego aracenga ibintu bidacengeka bamwe ku mupira contre attaque bra ba defense sinabarenganye ba defense bose bavugaga bashaka ikipe ya police igitego cyako n'icyo cyari mu mitwa abantu atakaza umupira ku maherere mu gishad Didier Taichi hanyu mukinyi ikipe y'igihugu kageza muri camp ikipe biri makini zazica ariko nabona amakuru mfite ikiza nuko utamuvuze ngo muri bya bintu uvuga by'inazi cyane ngo aragisinye ngo arutwitoza akora nabarimo urumva ngakavuga ngo ikinyarugenge hari mu ikipe y'igihugu hari muri APR na nshidikanwa uramuvuze ndakirambikamo uramuvuze hapere kirimwa muri abakinyi ubifite 32 aheruka gutsinda se vuba ntabyo nzi ariko ikinyi wa Peru sibye umuzamu we bamukuremo Pavel na Jean Pierre mwumve ko mvuze nabavuze ariko abandi basigaye uwo mukinyi yavuze ngo mu ikipe y'igihugu ntabwo mvuze amavubi yabi iwawe yarangiye igitego nyigena bamushidikanye bamushidikanyeho ngo aragisinye ariko ngo nubwo abantu bamwe bavuga ngo arasenga ariko ngo nubwo asenga urabizi se wamuze ufite nabonye ufite imyaka wavutse muri 71 uyu watakirazi do Kigali mu Burundi Rwanda banyeretse akantu agakarita karanga muntu ke mbona 71 ko banyegeze imyaka 52 uriya nawe umva mubwire nawe hari ibujumburo ngo afite umwarimu ngo ujye umuhereza imyitozo ngamuhereza agati urumva ngo akagenda kubita gutya idongo urumva ngo ari kubita rectovirus irimeneka igitego ashyiraho irindi irimeneka igitego ariko ngo ibyo ni agaciye mu nyine y'amarusi ikindi ha ubwo kuri APR naho turajyamo kuri APR turajyamo mita shimangira iby'amarozi mishimangira igishaka kibi rwose ariko ku ikipe ya polisi navugaga nti Mashami Vise nta byinshi nari mwitezeho kuko yanyeretse ko urwego ariho ntagara rwa polisi niyo mushaka gukomera mushaka umutoza abakinnyi ndabyemera ko mafite abakinnyi polisi ifite idafite umutoza nka Mashami ifite umutoza mwiza w'umutaktisi bana bya bindi bya mugenzi wacu ishimwe uvuga ngo tactician master mvana ibyo ngibyo umutozo w'umutekinisiye utagira ubwoba ukina ibintu bye ugira consistance atsinda gakomeza ikipe ya police nabo ikipe ya police abakinyi ifite ntago ari babi nta bakinyi babifite ariko Mashami Vise nabi yabwiye mbere yagiye mbitangaza nangwa ni police yatakaje imikino 8 ya championnat yari yatanze ikize ko ishobora gutwara igikombe imikino 8 kagitse ngo zantwara dureste zishudika ngo zamanutse nta kipe irimo kutari na kipe irimo saba kinyi abakinyi ari bafite nta mutozi ufite kuza yagatsindwa na Constantine inayirusha inafite ubwoba bwinshi ndabishyira byose ku mutoza Mashami Vise na polisi nshaka gukomera ikibazo mbibwira bamaze igihe imyaka na gateke ikipe bayifite rero simbizi ikintu bakora gusa Mashami Vise ni kurareshyaga gihe nta cyantungwe kirimo rwose Vise nta cyantungwe kirimo ahubwo twigire kuri piano nyamukandagira abantu bayanga ndigukunda ariko ndigukunda APR ifite abantu bayo ndahera ku buyobozi nkagira none kuri musemaji wa washabiki yabwiyereyo hanze kunyita ndababaye cyane jangwani nangiye kumuhamagara mutunguye jangwani se club giant jangwani kubwira abafana ba ati mumbwire ngabo robeni ati reka mbishyire mu kinyarwanda nyine mu kinyarwanda abashyize mu ruswahili niba ari yaje yarimize nawe ryinshi akoso narimire pe arabikwishye wowe bagi banwe ariko nyuma ya match ye pe nyuma ya match baramufana baramuteruye tangwa ntarishye cyane yari iraha ntaga jangwani gusa APR yose yari iraha muri rusange hanyuma azamu rero ariko reka uranyukije abantu bari kugira ngo nari kukereje mfite amafaranga Patos ni igisambo. Ubwo nari yambwiye. Atunguwe. Ezo bitatu polisi ku busaba Constantine. Ezo ni bitatu bya polisi ku busaba Constantine.
Nibitaba, nzagwibumbijana. Kandi petition yawe yatanga. Uretse gukomeza. Polisi ejo. Ni datsinda bitatu kugusa. Aya patos. Subise kwa sema frangas? Right. Menya kwa ese. Nibita nibiba uzayansu. Nibi uzayansu bisa. Oya, oya maji. Polisi ejo ni bitego bitatu kugusa ba Constantine. Ako bavandimwe tubana muri uno mwuka bavandimwe bafana. Yitwa Patos akuri iyo bitaro hago yacu. Nadimin mumfashe kumwishyuza rwose. Koko yanyambuye kumugaragara. Ahubwo wajya ku betting na Patos nagutekerejeho. Kabiri kangahe? Patos atanga prediction ikaba. Kandi ya period itanze kaba. Yayitsitayo. Ntabwo ugibona muri Premier League iyo yakokereje arakavuga ati guri yingi. Bamaze kumumenya. Ariko ikintangaje nayo mafaranga ushaka kumwishyuza. Nta butegetsi burimo. Nta gihamya yabivugiye mu bantu. Ariko ni uburenganzira bwe. Tashe nago ariko ubu nzaje nkwemerere ubu nzaje nkwemerere miliyoni kwere. Sizayigura. Wanyemera. None se ubwo nakwiyahura. Cye nkaterwa nkikubita hasi. Pato saranyambuye pe. Akwambura iki? Kanyambuye rwose. Uwari wayabariye. Ebana. Patos wemera no kuvuga ngo wemera no kuvuga ati ndabivuze nasinze igishaka iki. Ntabwo nandi ndagwinzo. Eh? Patos ndagwinzoge. Wamuka nayo nibagiwe. Ariko sha. Aza ka Patos ara buta tumwe ndoga za bazimwe bwa nande pe. Atavuze kamwe na namwe musigaye. Aje ntabye. Mayo gana to happy. Oya umwinzoge. Akareka. Umwinzoge. Nazo. Abinchinda. Gihamya ari icupu ngeze ko ugeze kuzinshinja ngo kanyimira no kuzigura kuzingurira ariko ndabyeme none zigure igishaka igi zigure none aho zigure none aha ngaha kuri kamera kwa mafaranga se ya mwana ari igishaka kibi nubundi muri iminsi uri kwidembe iyi weekend ntabwo yabura kubera gusizemo amafaranga kwa kayero Je ne sais pas si tu es un homme. Kwigira rero muri nyamaka. Aperi yo nyigezeho. Ubwo ni ikipe ya police. Ubwo ni za aperi giye kuzantwara. None se njewe aperi gushimisha abantu. Ikipe ya police ubwo yasebye. Yasebye ntabwo yasebye gusa. Yasebye yumva ko ibaye duhita tunayivaho. Twigira kwa nyamaka. Police yigashya. Habe makano. Muri police. Twigiye kwa nyamaka ndagira. Nshimira umukinnyi wayo yambwiye ati njya nkukurikirana rwose. Ati mwire nkucangemo akajigishaka ikibi. Je suis un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Mashame yasebeje ikipe. Moscow yarabufanye. Moscow yarayasebeje. None ya ikipe yabatsinze yari yambaye nka kuri. Yambaye icyatsi rwose. Yayijihije nawe. Ariko ikipe iri kwidembe rutsiro abatsinze Vizio. Yatsinda kiyiheseyo. Yatsinda kiyo biri ku rwego rumwe. Umuvugizi wa rutsiro utazi amakuru ya rutsiro koko. Azayivuga. Rutsiro nta kintu ifite. Oya ngo ni president. Mani president. Umva ukuntu bimeze rero. Aperi yacu dukunda rwose. Nawe se? Eh cyane. Ubu icyo ngukundira urayoboka. Nge nagiye. Ejo bundi uri mu bantu bapingaga umutoza wa Aperi. Narikonovic. Ariko nabonye ejo bundi match irangiye ati maga foto. Buriya ni foto yarantunguye. Karaga foto. Numvaga hari ikintu
Buriya rero nkandare Konovic aba bareba nuko atumva ikinyarwanda. Avuga ati kuntu Bobo bayari kokereje andi nyirahitaka. Ibi bisambo. Sinone naragarutse. Abayiriye nge na Faustin. Biriya ni kuvuga ngo biriya ni kuvuga ngo nugusaba wimye. Umva ko nubimeze. APR igira gutya ipanga ikipe noneho abantu barishima. Wahera inyuma y'ikibuga tugatangira ku Marozi azami dusengera stade igategekwa kuzayishyura. Amarozi se yarabaye? Nabaye. Inambwiye ngo izi kipe reka muri Tanzania ko byagenze. Inazi Inazi yarimo azami jya muri vestiaire. Abayobozi bati guhera muri plafond hose mumene no mubikuta. Bamene iki? Bakurahirange. Oya. Ati APR ya ishoba kubanje janga ipuriza uregama wandure. Turabihumeka ivuye muri plafond turandura. Azami itangira gusenya inyubako. Stade nshya. Injyaje mutupi. Ntabwo bishoboka. Itonde gatoya. Abantu bati yese bahamagara komiseri w'umukino. Ati turumva ibintu bitigita. Ibintu biri kuriduka nibiki mugeyo. Yagenda yinjana numwe mu bantu urumva waperera ngo ari kwinjira mu injanye numwe mu bayobozi basanzwe. Baridura. Basanga bari kukireje ama triplex bari kuyashinguzamo. Oya. Ati se bite kandi bite bite. Kubirase ibintu byibirase. Ati twebwe turashaka gutegura inguni zose. Tugategura inguni zose APR ubushize yaraje iratwikoma. Kuko APR yabitangije muri Tanzania. Bavuga ati turi guhumeka AC. Ati APR yaravuze ati twebwe iyi bisi yazamu baduhaye. Bayipurijemo. Ibintu. Ibituma duhumeka nabi. Azamu nayo niba arisanzwe ikoresha numbaze ngo wabonye APR ikuntu yari yakitinze muri Tanzania. Ndavuga ati iyi kipe iri gukeka uburozi hano irabukoresha. Nitujye wabizadutegura. Azami ravuga ati ntago bikunda. Sibayangiye bisi sa muri Tanzania. APR gati igenda muri ya ndi yajyanye abafana. Za ziparitseho ya majansi. Azami ati gahunda rero nuko bimeze nuko bambura ikitwa akantu kose ama triplex tukayararika. Kugira ngo mutega muregama ku byacu. Uribuka ko abakinnyi kwa fair play ushobora kujya gufata urabizi APR ikoresha amazi kwesha ni rwa Rwanda duhurira hano mu Rwanda. Ariko azamugira amazi yayo. Azama hayo kondisira avuga ati uri bushyugumbwe ngabakinnyi ngo mugira fair play ukanwa ku mazi y'umwa adversaire. Urabo dutsindishije. Kit manager ujejwe ibintu by'amazi. Amazi y'umukinnyi waza banagirana. Eh. Turagusabye nuza gucikwa ngakacupa ka APR gatembe kagi wacu ngo nawo gatembeje ugahereza umukinnyi. Nawe umukinnyi nta mukinnyi dufite muri azamu utari intiti. Ujye ku mazi ubanza gusoma. Urebe cyuranwa amazi y'inyarugenge. Umenye ko dutsindishije. Okay. Ubwo haru wayanyweye. Ubundi yabuze nk'igisambo cyatere ku muntu. Noneho rero umva naza ahantu ibera. Umva ikintu bayitegetse rero. Bavuze ati twebwe ibyo bintu by'amarozi ntabwo tubyemera. Icyo dukora turabarega. Muri kutwangiriza. Azami ravuga ati ibintu biriho. Nta kibazo. Aho kugira muturege reka tubwereke. Tubereke. Iki cyumba iyi vestiaire twari mu dressing room nangahe kwirepara ku maintaining nangahe eh turepare ibyo twasenye bacha mafara ati naya ngahe okay timura ruti timukanye muratinzwe nakanyenyeri muratinzwe nuko telefone zanyu zifunze urumva so ubwo ibyo birabaye ikipe zijya mu kibuga aho ya zitarajya mu kibuga abafana baraje barinjiye binjiye kare nicyo nabikundiye abandi batinze rwose namwe ndabagaye bigeze saa munani MTN na Airtel zibazirapfuye kwishyura zituma motari badutwarira ubuntu abenshi abari mu marestora barira ubuntu abantu barahombye abamotari we uziko bira biboro bipfuye abantu bapfa abantu bazajya bishyura amatoto cyo kutagira kashi kashi ako bantu bongeye batekereza kuri kashi ngewe ndibuka rwose ntegotomeye ikishi cy'umuntu ntabwo nuramfata se cyama kwa champide bitavuga niyo menya nkanwa kinini urumva mo bari barira ni byari tuba tubwira abantu ngo mugure itike mbere yego nicyo rega tuba tuvuga aha usibye ko umubyeyi ya APR yabashyize ku idemero yarivuga ati abafana nabo urumva byari bigende mu cyumba zari match yakaniwe ngiye nayo ndi mu migira niyo mpamvu cyagenda burya ntazaga ndi gufasha umuntu uri kwindiza databuja hariya wenda kunenga cyane ndetse gatoya mobile money ziranga abafana bakaza bakuvuga ati nge ntabwo naguze ikintu ndashaka kugura
yana boss nyiri ridi arareba ibintu byose aravuga ati urabizi bamagaruje jimi avuga ati ibintu abataguze barasibye muri kuri iki byango sibye muri VIP wajyaga ku gatente kuri Petit Stade tukagwa Resban y'icyatsi abandi rwose byari ubwasisi baraza stade bayicana abafana ba Pelé narabakunze pe ni abandi ni byari ndavuga ngo bake beza cyangwa ibabidaho hasi hasi muri bibi hari huzuye hejuru ari bihanga hejuru byari bihanga byinshi sibyo ariko bari bahari mu 45 bijya amashaka ko harimo nka 29 cyangwa 30 cyangwa 30 ariko abari bahari barahabaye barahabaje ko haba cyo kwa haba pe bafashije aperi barafari no muri rwa ruhande hasi rwa ruhande ruteganye n'abanyamakuru hirya hirya hakurya barabyinye muzika bereka abafana urukundo abakinya plutôt eh bana byari biryoshye pe none ba mamadusi abakuru bavuze bati titwari twaratinze muri za Mauritania ati ubu tujye kujya tuvuga ko dukina muri champion ikomeye champion igira abafana nk'aba ngaba bafana kuri urwego abiburaye ntacyo baturuje mukuri kokereza neza rero apeli bipanzwe neza hera kuri protocole ya ntakigenda abaye umunsi 11 niwe bashaka ko ntibabatubwire ntabo twumvise oya ndavuga protocole ni sound yari ipfuye none sound iri ikoresha se sound se none se byo marega nta ugi inama nabyo akubyita kuri code n'ikiganza ugasanga gutya ntago kiri kuvuga ase ka nkwibarize disiwe ahantu his excellence yagiye kubita ubwo byiko uko ibyuma nta ugi inama nabyo ubwo bidutegeka ko bitarapa akivyo diyo ngingo tireke buse nakora de hit umwuka wanyu washiriye busa rwose 11 ntabwo twumvise okay ariko nyuma byaje gukemuka hese ubu we kuvuga ngo uyagiye gusimbura ngo urumva byatinda urumva 11 babapanze neza pere ragatambaza noneho mu kibuga pe witwa Yunus abika witwa Feitoto turamubura Tadeo Rwanga kina hagati nk'abande nk'abasavi Tadeo muzehe mujye muzana kuri match z'abantu bakuru pe mureke kumuteza zaye twari mbabari nubwo agwirirana rwose ku mbaraga nkeya z'ubuzehe ariko ubona ko systeme zo ku bakabaro arabizi pe ayo numu bantu batanze igisubizo na stable mu nota ya mbere cyane kuko byaragaragaye yuko Tadeo ari gukina neza hagati mu kibuga kandi ari kwaka imipira wenyine yarakizonze yarakashije mu minota ya mbere bafeyi barasara ikipe irimo iriregurupa kuko ikipe ya Pele yatangiye yataka ubona ko ifite systeme yo kwataka ariko azamu natangiye gukoresha ama counter attack buryo ari kimwe Tadeo na Dauda Tadeo na Dauda berekana ko bakomeye pe bahari kubwa EPR yose kubafana rwose maze piano ari bakundishije umupira hasi. Dariko Novic je nakubwiye Bobo mbere ya byose. Nabwiye ngo na kibazo na kimwe mfite ku mutozo. Ikibazo mfite ni kimwe nuko yakwivuguruza. Ariko ku myanzuro yo kwihagararaho. Sava. Ntabwo je namujaje. Biriya rero nibyo twashakaga. Sirema abakinnyi barebe. Sirema ubura mini bat umubone. Hakose abo yashyize mini nasa ndwakinisha. Karakaraga. Nasa ndwakinisha. Karakaraga. Nakuri mu biki. Atsindwa Tanzania. Buretse ngo atsindwa Tanzania. Dawuda ntiyari mu kibuga. Yore rero. Kwa bishyizemo niko twabishakaga barimo ahubwo abantu bagifitiye inyota ni Chidiebe Odibo na Godwin barasinze ibyabo bari abonanye mfite ubwoba ona basikama byoroshye ariko Dauda we Dauda se mupira pe Dauda we ukabije mwinshi igitego cya mbere uko cyavuye akagarinje agahereza Jiribe agahereza ruboneka oya igitego cya mbere Pavel yateye umupira none Feito taramwataka amwatatse atira kagarisha agahereza Gilbert Gilbert agafunga agahereza Claude ahita amanuramo kwa ruboneka pa fungira mu izamu rukuba inkondo arwaye yakinnye na match arwaye marara y'igikatu y'imisaraba nk'ine naravuga ati ariko nanjye aha niyo ngomba kwigaragaza icyo bita patriotism bira no munyamahanga wabikora kanyarwanda icyo inkwereka nyine umunyarwanda ukenewe patriotism aravuga ati nubwo nirwari malaria ndi kugenda mfata kamitende tureka ngende ngiye mu gishaka kibi reka ngende ngiye mu kanyi n'umupira mwiza byari byiza cyane aperi ibyo twashakaga iti bibona mu gice cya mbere igitego kimwe ugomba kukibona akagufasha gushaka ikindi azamu yatangiye yibeshya nibyo ari byo bibazo n'abanyafurika tugira pampolisi kurinda ntacyo turinda ukisamo wasandaye
azamatangiye ikintu mupira uteye inyeke abanyarwanda bose muri stade biramata azamuna abaskama ntacyo ukamukora wa mukoza n'urwara agahita ryama abasifuzi babarabo barareba mbonewe no guhereza ubutumwa bagenzi bacu bavuga ati bapanze abasifuzi babarabo kugira ngo nayumvise umusifuzi aramushinja iki wakagira imana we ko na uruje nta yasifuye abasifuzi urabashinja iki ko na uruje igitego cya kabiri nta yasifuye arayirebyo Nayasifuye ariko nta garoroje nta nyine ntabwo ari ariko yanayisifura ko na vare yari se ariko abantu benshi babanje kwikanga ko aroroje kuko ahantu mamadusi yakiye umupira wabonaga ko ari imbere y'abadefanseri bazamu ariko baro bajya kuyitera ntabwo yari ari muri oroje amuvinga yego ariko ari niyo wamugana amanika ntawari kuvura bari kuvuga ati n'ubundi ubwo nyine rwahebeye urwacu ariko amasifuzi abasifuzi harimo akantu ka twebwe rero twatsinze usanga duferesta abasifuzi ngo babana bize kari kubwana bwiza yari yakiriwe neza umusifuzi ntabwo ari icyo ahubwo abasifuzi nyine bari professionnel ikipe ikora ibyo wasabwaga rega ibyo navugaga gitsinde cyangwe cyagezemo cyibike sibyo navugiraga se azamira penalty bavuga ngo ngo tenzi n'abadute penalty umusifuzi bayikoreye hanze asifasa azeteka muri sifasa yibe ngo muri sifasa bayikoreye none ugitere bacyange turebe ngiye uzuko natangiye kwimvamo kwa penalty no pyramide bakina gukina siko gutsinda ariko reze cyaje nibakinye yuvuga gukina ni wowe nanjye ndashinyagura wowe wewe ntago twavuye itararenga biba byishoboka wena biragoye pe kuko pyramide sazamu hari abantu bari kwitiranya bakavuga bati abantu mufane mufuzanye babaze PR mwavuze ubusaje ugujugu ntabwo twavuze ubusa ndavuga n'ikimenyimenye ndamya yuko iyi pressing gasenyange nani wayicike yani chelsea urumva ndamya neza ko APR umusaruro uyu musaruro ndawukesha CDS yaravuze ati ni 10% sibyo gutsinda yabijeje ariko n'abanyamakuru batahwemye kuvuga ngo APR ibi nibihinduke no mubashyiremo harabese bajya kuma social media bakanyamesho ninga bobo urasebye reka sinakubeshya uyu niwe urasebye oya twe dusesengura umupira ariko twewe ntabwo tuzakurira abantu mama ntabwo tuzaza kubarira abajeyi ngo tuvuge buri hari nk'abanyarwanda bazi ko twewe ngo tudakunda abakinnyi nyarwanda sibyo hari abantu bazi ko ngo itangazo ryo mu Rwanda ridakunda abakinnyi b'umupira w'amaguru bakina b'abanyarwanda ntacyo dupfa ariko APR mwakinnyi ibyo musabwa muratsinda ariko murasi mufite umusozi wo kurira ese piramide z'abatsinda bingahe muzatsinda bingahe tegure ba Faustin ntabwo ari insinzi gusaba icyago bibiri ni umukino w'abagwererekanya details z'umupira baraziduhaye high pressing gutangira umupira imbere felicitations mu magambo make kabisa ibi nibyo dukwiye kubona hano mu Rwanda felicitations kuri APR amahirwe maza kuri piramide ntabwo akunkaburamo felicitations kuri APR ariko amahirwe maza fisto mayere hariya n'abatarajya muri uzayiheze umenye ngo warayihejeje byararangiye ngo ni umurewe nta wundi bafana be APR ngo ni umurewe wamwita fositizi bigarukaho nakundi nyine na kuryoshya football nta kibi nta mutima mubi burimo APR natsinze ntabwo yabirakariramo kuko nabonaga kuri stade byari biryoshye ariko ari abariho batashye basebye bataba mu matsinda baraje bishyura kare hasi bavuga ati twe tura pressing APR ivuga na protocol mu bashyire haruguru muri fura kabiri yego abayobozi bamwe mu bayobozi ba APR bavuze ngo aho bariyo mu bashyire haruguru baranga abari ati muzi amatike yacu nanditseho aha regira rowa none barareba APR bavuga ati nukwemeza tumwashyire mu mpande abashinzwe protocol muvanga n'abafana ba APR mwashyire mu mpande ayi babandi butuvuvuzera muri hehe twicaye hirya muze muri 17 turabashaka muri 17 bijye kwicana n'abari mu muhangane nawe abarwo ndabona nyine bari baje bamba amasuko bari biri yubundi barikokereza ngazamu yacu barikokereza APR sinzi itagwamira nk'abakubiswe sinzi bari hakurya ndabaga zaza kubiswe n'amazi ashyushye bamanutse babayumva babariye baritahira bagenda bagenda biciraguraho ako mbashimira cyane abari n'aba APR ejo mwaje gushyigikira polisi kabisa ni ikintu cyo kubashimira pe reka bwari ubuntu bwari ubuntu ariko baraje byibura wese wabura kujya polisi se sibwo bwa mbere yari ikintu imbere y'abafana bayo benshi
Gari ubuntu umuntu wese ukuntu umupira agombaga kujya hariya ariko yaranashyigikiye police wabonye igitego cy'ijya mukuntu tatu se yagurutse erega nibyo mba nkubwira abanyarwanda twese turi bamwe iyo police itsinzazamuka ibendera ry'Rwanda iyo ngingo yireke niyo mpamvu hari n'abari nta mwanzigira bara police niyo mpamvu hari n'abari ugenda nicuranye benyewe apere umupira warangiye bankura mu ntoki ati bakora mu ntoki nk'iki zo urumufana we PR wapi bankura mu ntoki bavuga bati fiye pure rwose nubwo nawe udafane PR natwe tukora tutayifana reka twemeranye ko itanze shop apere aragatambaje kandi abantu bari kuri stade bararyohewe rwose bararyohewe barungiye bararyohewe umuntu nakwemeza ujye wemera ubundi kuki tugira tuvari tuzani byo kuheza inguni mudafite we ibya piramide tuzabibara nyuma byarabaye ariko ibihari nuko apere yishimye ntabwo mewe arishimye hano ko amaze kubyiwa mewe ntagazipfana Mama nawe mubwiye ngo reka ngo amafaranga mubwiye kagire medakina ngo ubwo ni muri mana icyo abara yahebye. Ngaho ngo kora twa twishimiye mu byukuri kubana namwe. Eh ariko nago nabara kunyena mvuza kantu kamwe. Kipe yambara umweru ubururu. Chelsea yatsinze bitandatu. Ku munsi wa kabura champion nta kipe yatsinze bitabuye naragura. Ngo urabona ngo PR ngo urabona ngo ikipe ya Chelsea bitandatu. Celebration urayibuka se? Hattrick. Celebration. Hang minsin wagira gutya. Uyu ni Aston Villa bimeze bite twayirebaga gutya. Eh, uzu muntu ugira gutya se? Wagira gutya ni wa mwana witwa Pablo Gavi, ni Gavira. Eh, Gavira. Pedri ni celebrate gutya. Arsenal twafataga iyo bita Aston Villa tugira gutya. Tushize mwatwatse igikombe. Ntacyo bivuze se ko yabakuye ku gikombe ukayikura kuri atatu byose ni kimwe. Ayo ngoko rero mukomeze kugira ibihe byiza cyane wa mbere mwiza mujye muri Scovia Fashion mwihahire harimo ama produits meza cyane kabisa mikandara bapantaro inkweto biba bimeze neza cyane ubwo rero manyakira muri mu nyubako ya Mic nibutsa ko inafitemo nibibanza bigurishwa mu byukuri wagenda ukaniturimo nta kibazo kiba gihari na kimwe ubwo ibintu bikomeze kugira neza cyane Bob 24 Ejidos kwa Gasabo Sports mukomeze kugira ibihe byiza Yego nshuti bakunzi rero mukurikira ibiganiro byacu Scovia Fashion Shop munoneho kugira ngo muyibone uraturuka kuri Rwanda Revenue harakarenge kanditsemo Scovia Fashion Shop muri nyubako ya Mic muri Mic ako karenge kari mwibara ritukura yurebye hasi ibara ritukura ribona harimo numero za telefone wahamagara ako karenge kanditsemo Scovia Fashion ugakurikire kara kujya mu iduka ngo pi kuri wowe ukunda kwambara bya gisirimu kabirwa gana Scovia Fashion House muri Scovia Fashion House urahasanga amashati meza y'abagabo y'ubwoko bwose kandi ya original tunabafitiye amapantaro ya original kandi akomeye muri Scovia Fashion House tunabafitiye imyenda myiza y'abakobwa n'abadamu itandukanye Scovia Fashion dukora mu nyubako ya Mic winjira hakorera Rwanda Revenue ugakurikira karenge kandi zo Scovia Fashion Shop kakugeza neza udukorera kuri ubu kandi tufite umwihariko uko dufite atoriye ibadodera modori zose mwifuza ku bindi bisobanuro uhamagara kuri 07/74/288/483 cyangwa se 07/08/2588/084 Scovia Fashion Shop Style with us